Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Shalom shalom bene data bakundwa mwese abakurikira ibi biganiro byacu bya Saveur Divine. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amahoro ye atanga aganze mu mitima yanyu. Ndabashuje aho muri hose, aho muherereye mu bihugu bitandukanye. Nukuri ndashimiye Imana kuko yaturinze, kuba yarandinze, ndetse namwe mukaba mukirinzwe n'ubuntu bwayo. Twese dutangira iki cyumweru tuyishimira kuko yabanye natwe. Ngewe by'umwihariko nukuri ndakomeza kuyishimira uburyo imbereye maso, uburyo imbaraga zo gukomeza gukora uyu murimo. Satani ntabwo aba yicaye, aba yarwanya uko ashoboye kose kugira ngo ibikorwa nk'ibi bihagarike, ibikorwa nk'ibi bigawe, ibikorwa nk'ibi bigire ikintu kibihagarika. Ariko nukuri umwami wacu Yesu akaturwanirira, waturwanirira intambara zo tubona n'izindi tutabona. Rero ndamushimiye kuko akomeje kwigaragaza muri uyu murimo. Ndabashimiye kandi mwebwe mwese abashyigikira iki gikorwa, iyi ministère ya Saveur Divine, mu budushyigikira mu buryo bw'amasengesho cyangwa se mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose. Abavuga butumwa bitanga kugira ngo babagezeho ijambo ry'Imana, nukuri ndashimira Imana ku bwabo, kandi namwe mujye mumfasha tubasabire imigisha. Nukuri twese dukomeze dusengerane, buri wese aho ari, tuzirikana bagenzi bacu. Imana iduhana umugisha twese. Rero numva umwuka wera yashyize ku mutima wanjye yuko twatangira icyumweru cyacu dushima Imana kubwo identite yacu, abo turi bo muri Kristo Yesu. Hari ukuntu Imana yaturemye ngo iturutisha ibindi biremwa byose. Zaburi y'umunani ibivugaho. Zaburi y'umunani ku murongo wa 4 handitswe ngo, iyo nitegereje ijuru, umurimo w'intoke zawe, n'ukwezi n'inyenyeri ibyo waremye, umuntu n'iki ko mwibuka, cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera? Uwo nguwo ni Dawidi wabazaga icyo kibazo ngo mbese umuntu n'iki ko umwibuka. Haleluya. Iri jambo ry'Imana riratubwiye ngo Imana yaremye umuntu ngo maze iyenze kumugira nkayo, maze haburaho akantu gato cyane. Murabyiyumvisha? Nuvuga ngo yaturemye mu ishusho ryayo nk'uko ijambo rindi ribitubwira. Hanyuma iyi Zaburi nayo itubwira yuko ngo hari habuzeho gatoya kugira ngo tumere nk'Imana. Haleluya. Ngo Imana yatwambitse ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. Ngo Imana yaduhaye gutegeka ibyo yaremesheje intoki zayo. Imana yatweguriye ibintu byose, ibishyira munsi y'ibirenge byacu. Haleluya. Imana yaduhaye gutwara ngo intama zose n'inka n'inyamaswa zo mu ishyamba nazo, n'ibiguruka mu kirere n'amafi yo mu nyanja n'ibinyura mu nzira zo mu nyanja byose. Uwiteka mwami wacu, berega izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Imana ishimwe. Nshuti zanjye, mu gutangira kino cyumweru
twongere dushima Imana kuri ubu buryo yaturemye ikaturutisha ibindi biremwa byose. Hanyuma Zaburi 139 ku murongo wa 13 nanone bakongera bakabivugaho bakavuga ngo kuko ari wowe waremye ingingo zanjye wanteranirije mu nda ya mama, ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaza. Imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Murongo wa 16 bakavuga ngo nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Imana ishimwe cyane. Hari n'irindi jambo Imana yigeze ibwira Yeremiya, nuko iramubwira iti nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Imana ishimwe. Ndashima Imana yuko ituzi, ndashima Imana yuko yaturemye uburyo budasanzwe, ndashima Imana yuko yatumenye itaraturema no mu nda za ba mama, ikadukunda, ikemera yuko tubaho. Nyamara nubwo twabonye ko Imana ngo yaturemye mu buryo budasanzwe, nubwo twabonye ko twaremwe mu shusho yayo, hari igihe shitani aza agashaka kutubeshya, agashaka kutwambura iyo identite nziza twaremanywe, agashaka kukwambikaho, kugushyiraho ikindi cyapa kikubeshya, kikubwira yuko waba uri umuntu wavutse mu buryo bw'impanuka, akaza akakubeshya ati reba uburyo ubayeho nabi, ati byari kuba byiza iyo utanabaho, mbese akaba yagushyiramo ibitekerezo bibi. Rero ndagira ngo nkubwire ngo mu gutangira kino cyumweru, niba hari ibyo shitani ajya kubeshya byerekeranye n'uwuriwo, utangire ufate umugambi umubwire uti rero Satani, guhera uyu munsi ndabyanze, kuko nasobanukiwe yuko ndi umwana w'Imana, ndashaka kuba icyaremwe gishya, kandi nzi neza yuko iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ibya kera biba bishize, ibintu bikaba bishya, akaba icyaremwe gishya, akaba umwana w'Imana, akaba mu mugambi mwiza w'Imana, akaba afite ejo hazaza heza. Ndakwinginga kugira ngo nukuri bya bindi byose bituma wiheba, bya bindi Satani aza akakubwira yuko ntacyo umaze, ntacyo uzageraho, akakubwira ko ejo hawe ari habi, ndagira ngo nkubwire yuko Imana yo igufitiye imigambi myiza, idufitiye imigambi myiza ku buzima bwacu. Nukuri ndabinginga kugira ngo dutangire icyumweru kindi twiyaturiraho amagambo meza, twatura abo turi bo muri Kristo Yesu. Niba wari ufite umubabaro mu mutima wawe, wature uvuge ngo Yesu niwe munezero wanjye, Yesu niwe byishimo byanjye. Umwanzi nashaka kuza kukubabaza agutera agahinda, wature nka Nehemiya umubwire uti oya, agahinda ndakanze mu izina rya Yesu. Kwishima n'Uwiteka nibyo ntege zanjye, nzishimira mu Mwami, niwe uzampa kubaho, niwe uzampa umunezero uhamye. Haleluya. Ari mwebwe ari nanjye, icyo nifuza nuko twatangira rwose iki cyumweru dufashe ingamba nshya zo kugira ngo twature ibyiza ku buzima bwacu, twature abo turi bo muri Kristo Yesu, twiyaturireho ibyiza, maze umwanzi nashaka kutubeshya asange twambaye intwaro z'ijambo ry'Imana. Haleluya. Rero mbifurije kutangira iki cyumweru neza. Umunsi w'ejo tuzabaganiriza
ku byerekeranye n'ukuntu ziriya ntumwa Yesu amaze kuzohereza zagiye zikamamaza ubutumwa bwiza, zihindurira abantu kuba abigishwa ba Yesu. Tuzabona ukuntu Pawulo na Barinabasi babigenje, tuzabona Petero na Yohana uburyo bagiye guhindurira abandi kuza kuri Kristo. Tuzabona uburyo Filipo nawe yagiye kwigisha abantu. Ibyo byose tuzabigarukaho muri icyo cyumweru. Bene data, haba mu rurimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'Ikirundi nibyo bazabagezaho, nanjye nibyo nzasangiza n'abumva ururimi rw'Igifaransa. Ndizera yuko Umwami Yesu azabana natwe, Umwuka Wera akatuganiriza, kandi ndasenga kugira ngo n'ukuri Imana igiherekeza ijambo ryayo, iriherekereshe imirimo n'ibitangaza, yihesha icyubahiro. Mugire rero icyumweru cyiza, mbifurije kugubwa neza mwumva ibi biganiro bya Saveur Divine. Yesu abahe umugisha. Amen.